Mfite 66, sijyaye na rata cyane. Please आप Nyakubahwa, जल्दी से sign करवाइए। Ni ukuri rwose, sinya vuba, sinya vuba. Garden Palace मेरे ही नाम। igomba kuba iyanjye, sibyo? Cyane rwose. Bajya kugabagabana imitungo, mwe muretse wasabye yuko ibyo barimo babe babihagaritse. Impapuro dore nazibonye, impapuro ndazibonye. Ntabwo tuzi umutego uri muri zino mpapuro. Dore impapuro ngizi, aranyerera ya mafuti ye turayazi. Dore ngo impapuro ziragenda zigatatana cyo dashi kujya kureba umupango, umenya uri kugenda upfa gake gake. Izi mpapuro se? बोर्ड में जिनपे Izi nizo mpapuro mwari muri kuvugara? Eh? Niko ye iki? Izi nizo mpapuro twari turi kuvuga. Eh? Oh. Romance. Dore romance sha, dore agahinde. Batangiye guhekana amapyisi. Rebe urasa umusome biki wowe? Dore. वकील साहब, Nyakubahwa, ये papers आप देख लीजिए। Rebera zino mpapuro, menye nizo wari uri gushaka. चाहिए। Cyane rwose, araza kuzinyuzamo amaso. बारे में पता चलेगा। Ariko araje amenye yuko izo mpapuro Papers. ikiriho. Reba, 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 reba. Natwe turashaka kumenya ni iki kiri kuri ziriya mpapuro we, kuko njye nanjye nifitiye amatsiko. Sinzi impamvu Dasha akomeje kubigendaho cyane. ये Eh? ये सब वक्त बर्बाद करने की। Ariko iyi ni tekinike yo kugira ngo batwangirize igihe. Paper- Nta kintu kirimo yewe. तो मिलेंगे कैसे? बिल्कुल। None se ni gute impapuro niba zitateguwe bahise bazibona? कैसे कह सकते हैं? Ni gute bavuga ko bitateguwe? Ni gute uvuga ko impapuro zitateguwe? पिताजी और दादाजी ने हमारे N'ubundi papa wawe na sogokuru सामने बनाए थे। baziteguye twese duhari. इसीलिए जो papers हैं उनके मिलने पर इतनी हैरानी क्यों? Cyangwa wenda uri kuvuga yuko utunguwe no kubona izi mpapuro kuko zihari? रानी Eh? तो परेशान। Ntabwo ntunguwe. Papers मतलब कहाँ? Ahubwo se impapuro azikuye he uyu mukobwa? Nta azikuye he? Abacanga impapuro zikuye muko? Eh? Niko uzikuye izi mpapuro? Kumbi hari urupapuro. जो papers मैंने दिखाना चाहा। Mbere y'uko dukomeza rero, reka mbanze ntange rino tangazo. Tutarajya mu bintu byinshi, hari ukuntu iyi filimi iba iri gusohoka kuri YouTube, ariko ugasanga rimwe na rimwe hari ubwo uyibonye kuri channel imwe, ubundi ukayibona ku yindi channel nyine, ugasanga ni uruvangitiranye. Akenshi ntabwo izo channel ziba ari izacu. Rimwe na rimwe hari igihe banabashyiriraho nimero mubaye mushaka izindi episode, ugasanga si nimero muri Bingo Entertainment tuba twabahaye. Nimero zacu ni 0787743137. Ubwo abantu bari hanze y'u Rwanda babanzaho guteranya 250, ugakurikizaho zeru, ugakurikizaho 787743137. Noneho twandikire kuri iyo nimero kuri WhatsApp. Iyo nimero iri kuri WhatsApp, ubundi tube twaguha izindi episode. Episode imwe kugira ngo utwandikire ubizi tuyigurisha ibiceri 50. Uraza utwandikire uvuge uti: "Okay, nari ngeze kuri episode wenda ya 66, episode ya 67, nashakaga izindi episode, ese zirahari?" Noneho tukakubwira tuti: "Zirahari rwose," tukaguha na kode uri buze kwandikaho, ubundi filime tukaziguha. Kuki mwigora mu gihe nimero tuba twayibahaye? Filime irahari. Abantu bo usanga muri comment bandika ngo ntabwo filime uyirangiza. Ntabwo aba ari twebwe. Twebwe filime turazikora tukazirangiza, ahubwo dukomezanya n'abantu bishyura amafaranga yabo. Rero icyo usabwa ni kimwe, ni ukutwandikira kuri WhatsApp 0787743137. Hasigaye ubundi tukaba twaguha filimi umaze kwishyura. Nababwiye yuko episode imwe, agace kamwe, tukagurisha 50. Papuro nshaka ko babona, dore ahantu zibereye vraiment. नीचे पड़े। Munsi y'intebe sha impapuro. Hey, yarabibona ko ari izo mpapuro bifuza ko babona. Arabizi yuko uyu muryango ugizwe n'abantu b'inda nini. रति गायब का। Ko se Rati yagiye? Uyu afite ubwoba. रति mom. Mama ati uretse. भी नहीं, please. Wibizana kano kanya. इनमें वो papers नहीं है जो हम लोग ढूंढ रहे हैं। Mom. Bebe. आखिर ये रति गायब। Ako se Rati yaba yagiye hera? नैना वो। बोल रहा थी mom. Mama. पर बेटा वो मॉम अभी। Mama, apana kano kanya, apana kano kanya, sawa? अरे। Munyangane rero. Papers नहीं है जो हम लोग ढूंढ रहे हैं। Izi mpapuro uyu muba w'impapuro umpaye ntabwo harimo izo twari turi gushaka. Wow. कोई पुरानी जमीन के पेपर्स हैं। Bo izi ni impapuro z'imitungo ariko ya kera, ariko nta nyandiko y'irage irimo, nta nyandiko y'irage irimo ivuga ati izi mpapuro zizaba zivuga ko imitungo sinene bikubwiye se. की technique. Ni tekinike yo kutwangiriza igihe. अपनी बीवी का सहारा लेकर Yifashishije umugore we. कि ये paper Devraj ari gukora ibishoboka byose ngo izi mpapuro ntizize gusinywaho. ना मिले। Ntitubone ibiri ibyacu. In the book, but अब जब आपने देख ही ली Rero n'ubundi ibintu byose biri kwigaragaza. तो प्लीज ये प्रोसेस हम लोग इनिशिएट कर Reka tuhite tujya kuri gahunda yo kugira ngo munsinye ibi byose birangire, mfungure izo fayiro zanyu rero. कैसे हैं आप लोग? Ase muri abantu bwoko kira, eh? कैसे हैं आप लोग? Devra sir आप लोगों के बारे में इतना Ibaze ko Devraj bitayeho mwese. सोचते हैं और आप लोग Ariko muba muri kwitekerezaho igihe cyanyu n'inda zanyu, none mugiye kumwambura buri kimwe cyose yifitiye. Nimunyite umukobwa uciriritse. में पैदा हुए। Njyewe nishimiye ko navukiye mu muryango uciriritse pe. कम से कम हमने ये तो Byibura wenda सीखा कि फैमिली का असली namaze kumenya agaciro k'umuryango. Byibura icyo kintu narakize, ariko mwebwe ntabwo mwigeze mukiga. वकील साहब, आप प्लीज हमें Ni ukuri mu igihe थोड़ा सा टाइम और दे। Izo mpapuro ndaza kuzikubonera ku mugoroba. Kirisha uretse. मैंने कहा ना, जाने दीजिए। Nakubwiye ngo bireke bimere nk'uko babishaka. इसमें भी वही Wowe mpa amasaha make, impapuro ndaza kuzikubonera. खाली वक्त है, लेकिन Oya, wowe ufite igihe gihagije, ariko twebwe ntacyo dufite. अब आप टाइम मत कीजिए। Rero witakaza igihe cyacu. कर देते सब। Reka twisinyire iyi mitungo tuyibone. Bamena kenshi. Matter मैं Iki ni ikibazo cy'ingenzi. कर सकता। Nta kintu na kimwe nakora ndi muri huti huti. Nimba ashaka igihe cyo kugira ngo izo mpapuro zibone, शाम तक का वक्त दे सकता हूँ। icyo gihe ndakimuhaye kugera ku mugoroba. Urebe, bahita babyigiza imbere ho gatoya, bahita babyigiza imbere. Ajyajye mupangu wanjye urapfubye, mupangu urapfuye. Urebe. Ha. Hey. मैंने आपसे कहा था। Sinari nabikubwiye? जब इस मामले से Sinari nabikubwiye ngo ubivemo koko? मना किया था। Kandi aramutabaye. क्योंकि हम अपनी आंखों से ये सब होते हुए नहीं देख सकते। ये घर वाले हम सबका सब कुछ छीनना चाहते हैं, ये महल भी। तो छीन लेने दीजिए, इससे क्या फर्क पड़ जाएगा? Munsi ni itandukano byatanga weregura igikomangoma. छीन नहीं दे सकते हैं। तो ये बात आपको इतना सता क्यों Kuki biri kukubangamira? बनना है ये Nawe urashaka kuba igikomangomakazi, niko urashaka hano ibwami no gukomeza kubaho ubuzima bw'ibwami bw'ubutunzi, eh? Niyo mpamvu ubona bikubangamiye cyane ye. हाँ, हमें ये महल चाहिए। Ndashaka hano ibwami. नहीं, आपके लिए, क्योंकि Ariko bitari mu nyungu zanjye. ये आपका हक है। Kubera ko n'ubundi buno bwami ari ubwawe. छीने देंगे आपकी Ntabwo ngomba gutuma rero ibi byose ubyamburwa. हमारा ये Ntabwo natuma useba. हमारा लालच लगता है तो। Niba uri gutekereza ko ibi byose biri kubikoreshwa n'inda nini, bibe gutyo, bibe bityo. Really sorry, मेरा Mbabarire. वो मतलब नहीं था। Ntabwo aricyo nashaka kuvuga. हम जानते हैं। Nari mbizi. लेकिन फिलहाल हमारे पास वक्त नहीं है, हमें Ariko kano kanya nta gihe mfite. Lekin aho- Ngomba gushaka izo mpapuro. Nese urazishakira he? वो है मेरे पास। Mfite amakuru afite ahantu bahera. आपका मतलब है वो यहाँ से गायब हो गई? Ushaka kuvuga ngo yaburiwe irengero ahangaha? Gutyo gusa? बोल तो रहे नैना। Nibyo, ariko nari ndi kukubwira Nena, nari ndi muri kino cyumba. Phone पे बात कर रहे Ndi kuvugana nawe kuri telefoni. थे मुड़े। Nkimara guhindukira nibwo nabonye ko Rati atari hano. Sasa Rati ari hehe? Yatuje. डरा क्यों रही हो? Kubera icyo uri kuntera ubwoba, mama? मरी ना हो, बस गहरी नींद में सो रही हो मैं। Cyangwa na ntabwo yari yapfuye, yari yaguye mu bitotsi bimwe bya kure cyane, nta nubwo yari ari kunyeganyega maze. बस मैंने उसे दी थी। Ndetse na dose namuhaye. बचना नामुमकिन। Ntibishoboka ko hari umuntu wayirokoka nyuma yo kuyifata. Mom. Ah, mama. मर गई थी। Abaye yapfuye rero, यहाँ से कैसे? ni gute yaba yagiye? Ni gute? इसके पीछे कोई ना कोई लॉजिकल रीजन है। Ashobora kuba ari impamvu iri mu bwenge inyuma y'ibi byose. Bitekerezeho. Property के बारे में सोचना चाहिए। Kuri icyo twe turi kwitekereza ku mitungo. Will के पेपर ढूंढने में लगी है मोम। अगर उसे पेपर मिल गए ना। Ibaze naramuka abimenye rero, naramuka amenye ibyo turi kumukorera. Ha. Aarav, आपको पक्का Aarav we, हाँ, ibyo bintu koko urabyizeye? वो इस बात पे Cyane. कर देते कि पेपर्स बने ही नहीं है। अरे, ये पेपर्स बने ही नहीं है तो मिलेंगे कैसे? Umva, izo mpapuro ntabwo n'ubundi zari zateguwe. इतने कॉन्फिडेंस के साथ वो ये बात Ndetse ukuntu yabivugaga, yabivuganaga confidence, तभी के kubera yuko जब वो पेपर्स उनके पास हों। Impapuro niwe uzifite cyane. चुराए हो, लेकिन 6 महीने Ndetse birashoboka ko Maya yaba yarasibye. से माया भाभी यहाँ पे नहीं है। None se hatarari ahangaha amezi 6? लग गए हैं। Birashoboka rero ko mama na papa hari ukuntu izo mpapuro baba barazibonye. अब बाहर नजर रखिए। Wowe ukomeza ubacunge. Room में। Ngiye kugenda gushakira mu cyumba cya papa. Akomeza acunge acunge. Lawyer कभी भी आता होगा। Mfite ubwoba bwo ko umunyamategeko ashobora kugera ngaha akanya ako ariko kose. Witonde rero urebe. आइए। Nya. सबसे Ni episode ya 36 turi kureba. 7 बजे। तो पेपर्स मिल गए? Impapuro mwazibonyera? Niko, impapuro mwazibonye? Akowe série yitwa Burning murayizi y'igihinde? Reka nze mbashyiraho agatrailer kayo de iyi episode nibirangiye. Niba utayizi, uhita utubwira Lengi. tuyiguhe. Ntabwo ari ndende, ifite episode 80. Rebe, impapuro zikomeje kubura. Yibutse ngo hari impapuro yateguye mu nyungu ze. Papers सोच रही थी है, वहां तो पेपर्स थे ही नहीं। Bo, impapuro ntabwo nazibonye kubera ko aho natekerezaga ko zaba ziri, mpamvu atazibonye. नहीं थे। Ariko impapuro zari ziri ahandi hantu. Papers में Koko rwose. दिखाओ। Byiza, niba babonye impapuro zitwereke rero. चल के तो नहीं आ रहे? None se ziraza kwizana zamezeho amaguru? Papers कोई और ले Aunty Meenakshi we, hari undi muntu ugiye kuzizana. Aarav we, लेके आइए। Izo mpapuro zizane. Urebe impapuro, hari uwazizanye yitonze gake gake. Ni umwana w'uyu mukecuru Ugra ndetse na Uncle Gaje. Tayari impapuro yamaze kuzitsindira, yazibonye. Na Dashi nawe arishimye, avuga ati sha. बेटा, तुम Aarav, पढ़ो, ये कहाँ से मिल गया? None se izi mpapuro zikwera? Zikuye mu cyumba cyawe, nzikuye mu cyumba cyawe, ibyo bimenye. He, urebe, tangira kurebana impapuro se zageze mu cyumba cya Gavu gute? Hoho! Vardhan, आपने तो हाथ ही Gavu, इस बार आपने ये wararengereye, byageze aho biba n'impapuro koko. Papers क्यों चुराने लगे? Oya. उन्होंने कोई paper Kubera icyaka impapuro, nta mpapuro yigeze yiba. चोरी और Sibyo ra? Perfect, kuki nakiba Jayama? कहाँ से? Ariko se बेटा, ये कहाँ? सच सच बता। Babwize ukuri, muhungu wanjye. ये paper Impapuro wazikuye he? के सामने है paper. Nazibonye mu cyumba cyawe ariko. कैसे हो सकते हैं? हाँ। कोई बात Ni नहीं, gute se zaba arizo? Check करके देख लेते हैं। Reka tubanze turebe. Meenakshi we, mu by'ukuri rero kora ikintu kimwe, nyakubahwa. Papers देख लीजिए और Reba niba izo mpapuro koko arizo, utubwire claim कर रहे हैं niba koko kuba bari gusaba ibi mutungo वो गलत है। byemewe n'amategeko cyangwa bitemewe n'amategeko. Reba, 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 reba. Aba batangira kurebana. Urebe, urebe, tangira kurebana. Ndafashwe, ikigaragara cyo barazibye. Ako kanya uhita aza hano. ये क्या कर रही हैं आप? Ese urimo urakora ibikira? Mereza izo mpapuro. है ही नहीं, हाँ? Umva. ये क्यों चेक करेंगे? Mom, आप इन्हें Kuki mwazireba kandi atari izo mukwiye kureba? Bareke barebe. है ही नहीं। Umva, nababwiye ngo izi mpapuro ni pirate. Decide करेंगे। None urinde wo kwemeza nimba izo mpapuro ari pirate cyangwa atari pirate? क्यों दे? Umunyamategeko niwe ugomba kubyemeza. Stay out of. Umva Maya, bivemo. तुम जानती नहीं इन Ehehe, मैं दे nta kintu na kimwe uzi kuri izo mpapuro ariko. वो पेपर्स नहीं है तो नहीं। He, bajya kubishwanira, bajya kubishwanira. जे लाइए paper. Reka nyine umunyamategeko abanza azisuzume, yanga kuzimuha. Ehehe. Papers के बारे में कैसे कुछ पता आपको कुछ? Ngaho. इन पेपर्स के Ntazo ndibuze kumusubiza, reka, reka. खुद वो पेपर जला। Ndabi. Ushaka kuyikomeza, twandikire kuri WhatsApp yacu 0787743137. Ahasigaye ubundi wishyure tuguhe izindi episode. Ndumva ibyo bintu noneho byumvikanye. Mbabwire, mbibutsa yuko dufite n'andi maseason meza. Abantu bakundaga Tumse ntibayirangiza, irahari. Abantu bari kure barebye Meet ntibayirangize, irahari. Dufite iyo season yitwa Meet, dufite iyitwa Mehek, mbese dufite iyitwa Furiki. Hari abantu bayirebaga kuri. Kuri YouTube channel ariko ntibakiyibona. Ubwo nabyo nyine naho tubisoreza. 0787743137.